harakinwa imikino ibiri ari nabwo iza gutangira iyi Sekafa mu kanya ku isaha y'isa 9 zuzuye harabura iminota 5 hagiye gukinwa umukino wa mbere muri Sekafa urahuza ikipe ya Vipers n'ikipe ya Garde Republicaine yampaye nka rero hanyuma ubwo iyo ni match igiye gutangira saa 9 ni match igiye gutangira saa 9 harabura iminota 5 ngo match itangire na Ferwa filimo kudukanga ngo stade amahoro ngo utaza n'icyangombwa biramureba bakizanye se cyangombwa kize sigiranga muntu sindanga muntu ubwo cyangwa ikarita y'akazi none izi byo ari ibyo zigenda nagenda ntabigenda baje wayizanye baje nayizanye ndayifite tuniho tuzane kandi nawe ko babyanze mbona ufatira yamaye nka data ntabwo karera sinumvaga bikubwira bari banankubise bati wowe uri guteka imitwe hano so ubwo ikipe ya Vipers ndi kubona liste yayo yasohotse 11 bagiye kubanzamo ku ruhande rwa Vipers ndi kubona witwa Ngugu Dennis urumva akaza witwa liste ntabwo igaragara neza kabisa 11 hano barahari ba Vipers harimo mwizamu harimo uwitwa Royce Marius Mbaba uwo wa Garde ni ntuze n'ibyo ni Vipers Ashraf Mandela yego Hilary Mukundane kapiteni Kevin Daisleva Nicolas Mwele Joel Seronjongi Abdul Karim Matambala Faruk Mia Odiri Chukuma Arafati Usama ndetse na Gusto Mulongo abo niwe 11 bivuze ngo wa muvandimwe wanje hanze rero wa munyekongo urumva yego ahubwo siko mbona atari no kuri list ko abasimbura n'Indahiro Derrick ni Cesar Manzo kariho Garde Republicaine nabone ifite witwa Riban Mohamed Said nk'umunyezamu Abubakar Riban Abdi ari nyuma ye imbere ye nako Ismail Nahimana Sadiki Aden Jama na Mahadi Abdullahi Abdi niwe kapiteni wabo witwa Afisu Tamunanti akaza Mensa Richard hari Esomba Manuel Daniel hari Ule Badamasi hari Mohamed Ali Khaile ndetse na Patrick Sibomana urumva abanje hanze se mucuti wanje Boateng Mensa ari kuri bench yambaye nimero 24 Agenime Boateng Mensa ari kuri bench mutoza wabo yitwa Kader Ahmed Robre niwe mutoza wabo iyo rero ni match igiye kutangira uyu mukino ariko ku isaha y'isa moya Aperi Football Club n'ikipe ya Gor Mahia iyo match iza kuza gukinwa cyase gufungurirwaho ibirori Antoine mbere yuko tujya muri uyu mukino ushobora kuba ari ubwa mbere mbonye mu Rwanda irushanwa riteguye nabi ririmo akajagari akavuyo ibintu utamenya ndayamubwire ngo nk'aba batipe bo muri Djibouti saa 6 urukumva ku isaha y'isa 6 n'iminota 30 bari batarahabwa badge ziza kubinjiza muri stade donc amakipe yari afite match saa 9 yari atarabona badge zibinjiza muri stade ibyo bintu biba kandi nandi kuri Ferwafa nyine ntabwo ibyo bintu byakagomba aba officials abasifuzi abakomiseri abayobozi ba Sekafa nta numwe wari ufite badge za kumwinjiza muri stade ibyo bintu birababaje teye n'agahinda n'isoni urukumva ubwo abanyamakuru twebwe twari twumiwe nta kipe nimwe nabonaga za Jamusi donc amakipe bagiye bayaha abantu b'abanyarwanda bagomba kuyafasha nyine
reka tubite nk'abagide nibo bagomba kuba bahihibikanira mu bintu runaka bitandukanye bose b'amakipe bose bari kuri Ferwafa baje gushaka amabaji ko bikaze niba ari ibyo urukumva ni ibintu birimo akavuyo bagiye bafata abana batamenyereye ibintu bya siporo bataba mu bintu by'umupira nibo bahaye akazi umwana akubwira ngo uravuga ati se baji ngiziriya z'abanyamakuru mbese mwaziduhaye tukajya mu kazi ngo uzi ko ngo n'umuntu agatinyuka reka kanabikubwira ukagira ngo ni ibintu biri proud ngo uzi ko ngo n'umuntu ngo wateguye irushanwa ngo atarabona baji ngo umuntu ngo ufite ijambo ryo kuvuga ngo izi match zibe cyangwa izibe ngo nawe ubwe ntarabona baji ukumva ari kubikubwira proudly nk'aho ari ibintu akwiye kwishimira ezi rushanwa rirabatunguye ku buryo ba printinga baji batinze kugeza bene ako kageni iz'abanyamakuru zo ngo zajemo amakosa ngo bazisubizayo mbonye abantu bazifite ariko nyine njye nagezeyo bambwira ko ntazihari none ndabaza se bite ko batubwiye ngo tuze tuzifate ngo zari zajenga ariko ngo basanga zirimo amakosa ngo bazisubije ngo kuzikosora Sekafa yanyu rero ndumva ari rwaserera urumva ni ibintu biteye ubwoba njye narebye akavuyo kari kuri Ferwafa ndavuga si ibintu bibaho baji z'amakipe ubundi zibasanga ku mahoteli yabo ahubwo se ndimo ndibaza tureke n'ibyo kuba ngo zibasanga bava gufata breakfast ubundi byatinze bava gufata breakfast mbere na mbere ubundi umukinnyi yinjira ku kibuga cy'imyitozo mubwirwa n'iki ko ari umukinnyi nta baji afite ikipe iza kwitoza ite nta baji ifite ni Sekafa akavuyo kayo uko karasanzwe ntibizagutungura hari n'amasaha ubonye agiye ahinduka icyo rwose cyo abantu baza broadcasting no zino matches za Sekafa bazitege n'ihindagurika ry'amasaha njye nabirebye ndavuga ni mana nyagasani ibi bintu banza ari ubwa mbere mbonye irushanwa riteguriwe mu Rwanda rikaba ririmo akavuyo kangana uku nguku kuko harimo akavuyo pe abantu bavuga nabi umuntu akakubwiza inani na rimwe ukagira ngo hari wenda uje kumusabiriza nkibaza se ibi bintu biri kubera hano ni ibiki ni atari rero ni atari rwose aho ngaho so ubwo rero ni biri inyuma y'amarido nyine ubwo ngubwo biri akavuyo kari muri mu bashinzwe nyine gutegura iri rushanwa ariko twizere ko ako kavuyo ko cyangwa se iyo migendekere mibi itaza gukoma mu nkokora ibijyanye n'imikino ndetse nta naho byaza kuba bihurira ko abantu baba bategereje football hariya mu kibuga kuri tapi vert so ubwo ikipe ya APR Football Club yarayikoze imyitozo ya nyuma kuri stade Amahoro ikibuga cy'imyitozo kiriya kibuga cy'inyuma cyo kuri stade Amahoro ni imyitozo yagaragayemo abakinnyi bose urumva nta mukinnyi n'umwe rwose utari uhari ubwo wabibonye ko wa muvandimwe wazanye direde bahise bamwogosha maduzone urumva agomba nawe gukurikiza iby'abandi kwa peri rero hari akantu gatoya nabanenze mwihangane nkabanenge sitisiyo nka peri ni gute abanyezamu bari gukora imyitozo bambaye ibintu bidasa guteze Pierre n'uyu nguyu ubona ko bambaye imyenda Pierre nawe arimo arahari uza gucekinga neza muri ino video uramubona ubona ko Adolphe ubona ko Adolphe na Suruwane bambaye imyenda isa none so ntabwo ubonye imyenda ruhamya nkiko yambaye yes ntabwo nigeze ndeba video nyine ubwo ndimva ese urayibona ruhamya nkiko ntabwo yambaye imyenda isa n'iyabo ngabo yambaye imyenda y'umuhondo ntabwo bibaho umwambaro se ni umwambaro w'abazamu oya ntabwo bibaho Anthony mwambaye imyenda n'urwango uriya se ni umwambaro w'abazamu Pierre se nguri inyuma wamoye Pierre inyuma wamoye nyuma Maria urari Pierre ntabwo moye Pierre uyu ni Adolphe noneho hari undi bigeze kwerekana mu kanya urumva so ubwo rero icyo nari ndimo mvuga Antonio iyo ari ukuvuga ngo uyu munsi twahisemo gukoresha ibi mubikoresha mwese ese uruhamya nkiko wamenya ari indi uretse kuba yambaye imyenda iriho idarapo rya inoze yawe uruhamya nkiko nayo ni imyenda y'abazamu ba peri ariko nyine ntabwo ariyo bari gukoresha uyu munsi
ntabwo ariyo ubusa bino babizana kuri match. Rega wibuke ko muri APR imyenda mishya itaraza bari gukoresha imyanda ya sezo yashize. None se sezo yashize Ruhamyiko ntiyari arimo? Ruhamyiko ntiyari arimo. Nese yambaraga nimero kangahe? Ibaza ukuntu Sirwana afite imyenda ya sezo ishize aribwa cyiza Ruhamyiko akaba ntayafite. Yambaraga nimero kangahe? Simbizi. Oya njyewe nicyo ndiko ibaza ukuntu Ruhamyiko adafite imyenda ya sezo ishize. Oya mbara ibi ni mu myitozo kiretse bibaye kuri match official. Oya mu myitozo ntaga nabwo umuntu abagomba kwambara imyenda ya equipe. Oya rega amakipe yacu kimenya ko akira amate. Aha ko niko ndashaka kuvuga. Kare kose nze kuvuga. So ubwo rero baje kuba bakora imyitozo. Icyambere twari tukivuzeho ko imyenda inanenga sorry imyenda abakinnyi bose barahari. Ibyo kwitwaza ko wenda ngo hari igihe cyangwa se vuze ibiruragibutsa by'igenda kuri Ferwafa habaye agashya. Urabona hari akazi bajya baha bano bantu baba bakuriye amatsinda y'abafana mu ma equipe aba Claude abo ba Jangwani ba Wasiri basonga mbere ba Emed abavandamwe yego. Hari umwe mu bavandimwe rero baya makipe ntari buvuge w'ikipe ngo ni yihe yaje gufata badge y'akazi yambaye jezi y'ikipe. Abantu bo muri Sakavuga ati ye mu kazi kacu kazana jezi y'ikipe urakora akazi cyangwa ujye gufana ibintu ni bibi. Taho ujye kuhindura iyo jezi wambara umwenda usanzwe cyangwa se uze kuza kuba uri mu bafana uri gufana. Namumenye ngo ntago wamumenye. Ngaho muvuga rwa burenganzira n'umuvuga ugasanga atari we ngenda avuga uwo ari we uhaye uburenganzira. Ntago wamumenye urumva. So yaje ibyo bintu bireke ni umuntu ukunda kuba yibereye za Nyanza ya Kicukiro. None se si ibyo nyine urumva. So birangira rero nyine yasubiyeyo mu rugo ajya kuzana undi mwenda jeza yikura. Kiza no kuba afite imodoka ahita yatsa yiruka. Imodoka agira nta modoka wumvuga ntabwo ayakodeje ntawagira ntayagira ndamuzi byihorere ntayagira keretse wenda nk'iya nimba hari nka Yvette runaka ajyamo yayikodesha ariko nta modoka agira. Akora mu bintu bijyanye n'imodoka ariko nta modoka agira. Njye gishu none ubwo oya ikibazo by'akoramo nizitwara abagenzi mu buryo bwa rusange. Rero se yari kuzana bisi yari kuzana bisi akasha ubu koko. So APR na Gor Mahia, APR yakinnye imikino ibiri ya gicuti n'ikipe ya nani y'Intare. Gor Mahia yakinnye umukino umwe wa gicuti na Rayon Sport. Ni match ubona koko nk'uko abakunzi ba APR bari kubivuga iza kuborohera cyangwa ni match ubona ko iza kugorana? Ni match itaza koroha, kuko ni amakipe champion agiye guhura mu bihugu byabo, yaba Gor Mahia mu gihugu cya Kenya yatwaye igikombe cya championa ihigitse amakipe nka AS Leopard, ndetse wajya kureba ku ruhande rw'ikipe ya APR Football Club nayo ni ikipe yatwaye igikombe cya championa hano mu Rwanda, igitse amakipe nka Rayon Sport keba wabo ibihe byose. Ikindi waza kuvuga kiza gukomeza ino match ni ikijyanye n'iminsi ikipe ya Gor Mahia imaze mu Rwanda. Gor Mahia barakubwira bati twebwe tukina na Rayon Sport kuri Rayon Day twagowe cyane no kumenyera ikirere cyo mu Rwanda. Muri Kenya burya bagira impuzu y'ubushyuhe nyine buba buri hejuru. Ati hano rero byaradutonze, ariko ubu ngubu mu minsi tuhamaze dukora imyitozo tumaze kuhamenyera, twamenye uburyo amakipe mu Rwanda akina, style de jeu zayo akina. Burya barakubwira abantu bashinzwe ibintu bya tekinike mu makipe, bakubwira ko burya ngo iyo ukinnye n'ikipe imwe iva mu gihugu runaka ubumenye urwego nyine imwe mu makipe akomeye, bakwereka style de jeu, uburyo bw'imikinire bw'amakipe muri icyo gihugu. So gukina na APR rero nabyo birabaha ishusho, kuko ngo baricaye banareba n'amavideo ya APR
muravuga abantu muri Gor Mahia urumva ko hari icyo biri bubafashe uyu mwaka washize. Ari ikindi noneho cyabagoye cyane ni ikijyanye na tapi y'inyamirambo, tapi synthetique. Muri Kenya urabizi ko ibibuga byaho byinshi bakinira ku bwatsi busanzwe. So mu mahoro rero il faut faire attention, barakubwira ati turaza gukina umukino wacu. Icyo ngicyo nacyo ni ikindi kintu kinindi anje ishobora kuza kuba muri uyu mukino kuwukomeza. Ku ruhande rw'ikipe ya APR Football Club baje gukinira irushanwa bari ku gitutu cy'ubuyobozi, bari ku gitutu cy'umutoza, staff technique nawe ufite ibyo yemereye ubuyobozi kandi agomba gukora byanze bikunze, bari ku kijyanye na bakagira n'akandi kantu ntabwo kari wa challenging cyane ariko ka cohesion, guhuza kw'abakinnyi bashya kandi baza no kuba aribo biganje mu kibuga. Byanze bikunze baraza kuba bafitemo abatari munsi ya 4 banyezamu, yego, abadefenseri 2, umumediateri n'umukinnyi ku ruhande, umudefenseri 2 na ntuzumushizemo na Christian, yego Christian Maduzone, Sirwane, Traore mu kibuga hagati na Michel Kwadiokane ku ruhande. Urumva abakinnyi 4 kuza kubatereka muri squad, uri ku gitutu cyo gushaka igitego, uri imbere y'abafana bawe, uri ikipe ya APR Football Club. Imbwirwaruhame za Fande CDS warazumvise ko gahunda ari igikombe, maybe nta wamenya bashobora no kuza kuba n'umukuru w'igihugu ahari biramutse bigenze neza. Hakaza kuza kubaho message niyo igaragaza ko arabahari, hakaza kuza ikindi kintu kijyanye n'aba bakinnyi bashaka guprova, sibyo, buri wese agashaka gukora individuality. Akavuga niba ndi Maduzone hano ndabizi muri Axe bari kumbwira ngo hari umukinnyi wari uhamaze imyaka 4 ari ndakorwaho witwa Nige na Clement. Ese birashoboka ko na prova nkereka abakunzi b'ikipe y'ingabo z'igihugu nkana prova ba Fande ba boss banjye nkabereka ko witwa Clement bashobora kumwibagirwa mu gihe gito. Yego, ukaza ukajya kuri uwo Michel akavuga ati runo ruhande rwacagaho umuntu bitaga Barafinda, wirukankaga karenga stade akiruka nyine bidafite umusaruro, byaba na ngombwa akagira yenda ayo mashoti nubwo nta cyavagamo. Ese birashoboka ko namubibagiza burundu bagasiba gahanagura je nkacenga n'ibyatsi nkinjira nka penetra nkatsinda igitego? Ibyo ngibyo kuri Michel birashoboka. Hakaza uwitwa uyu Traore arakina mu mwanya wa Memere Daola Wolf nko ku 10, yego, mu bitugu bya Rutahizamu William Togwe. Yarangiza akavuga ati hari uwo Ruboneka wagiye bajyaga bahahengeka, hari uwo nguwo uyu Mamadou Raufu, Memere Daola Raufu nawe wicaye kuri bench utegereje ko nakora fopa ngo banyicaze. Icyo kintu rero cya individuality nta wamenya gishobora kuza kuba kuri bamwe mu bakinnyi bashaka kuza kwigaragaza, ugasanga bitumye ya collectivité ndetse na wa mupira wa APR abantu bari biteze bashobora kutawubona. Ibyo ni bishoboka kuba byaba mu mukino, ntabwo ari uko tubyifuza, ariko hari elema nibyo bitaba ku bakinnyi bose ntabura nk'umwe cyangwa 2 biza kugaragara. Mahira hari nuko gusimbuza ari abakinnyi 7 muri iri rushanwa rya Sekafa, ushobora gukora amakosa kugazi tusimburwa. So ikindi kiriho muri APR Football Club kijyanye no guhatanira imyanya kizaba muri secteur offensive mu gushaka ibitego, yego, ariko muri defensivement nta bisubizo byinshi bihari. Nahoze mbona mugenzi wacu Ngabo Frank Traore avuga ati mumfashe gushaka amafoto 3 ya Bugingo Hakimu na Iraguha Haji yerekana ko bakinira APR. Abahungu ubanza rwose muri APR urugendo rutarabahiriye, kuko nk'uko tuba tubivuga nka Bugingo nimba barekuye Claude bakabona ko udahagije kugira ngo ubashe kuba waziba icyo cyuho, wenda baza n'undi muntu wo kuba backup, ahubwo bakajya gushaka undi muntu ubanzamo. Ikiba kigaragaza ko urwego rwawe rurakemangwa. Yari Merci
ati ngwino tugende nta bikarangirira aho ngaho, ariko kuri iyi nshuro ndakubwiza ukuri cyangwa se ndakubwira ngo ku ruhande rw'aba bakinnyi byo uyu mwaka ni umwaka nyine wo kwidegembya, wo kuvuga ngo hari ibindi bisubizo twabuze muri APR, ubundi bakagombye kubarekura. Kuba nk'abana babwiye ngo batize muri marine bakataroka bakavuga bati reka muramenye. Reka da. Cyose bigiye bibaho muri APR. Umuntu APR kabange gutiza ukanga. Cyane. Nka rero. Kavuga ati nzicara nta kibazo. So ku ikipe ya APR Football Club rero igitutu ni cyose nkuko wari ubivuze, ariko se Anthony, iyo urebye recruitment APR yakoze, imyiteguro yo tuyireke kuko amakipe yose ntiyiteguye. Yego. Nandi makipe hari wenda uko tuzi urwego rwayo. Izo zari Hilal zihabwa amahirwe, izo za Vipers, izo za Gor Mahia twarazibonye, Tusker ya Julien Met yanahageze uyu munsi turabigarukaho, izo za Rayon Sport. APR ubona ko koko ari ibintu bishoboka gutwara iyi Sekafa? Birashoboka. Ikiriho cyangwa se ikisabwayo no ukwishyikuraho pressure, kuko bari kuri pressure bashyizweho n'ubuyobozi bukuru bw'ikipe ivuga ngo mu gihe cyose irushanwa ryabereye mu Rwanda rirahasigara, tugomba kuritwara, rirahasigara. Icyo ni igitutu gikomeye cyane. Baramuka bakoze fopa gato, barabizi ko nyine ubwo buyobozi nta kindi bari buvugane, umutoza we yanakwirukanwa. Birashoboka cyane. Ntimuzabone Taleb ati yirukanwa kandi yongera amasezerano ejo bundi y'umwaka. Iyi Sekafa kamwirukanisha cyane. Yamahinga rero. Buriya ntukabone general yafashe umwanya w'akazamuka Shyorongi akababwira ngo mu gihe cyose cyabereye hano wewe biragira birakunda. Ubwo rero ikintu kiriho nuko hariho ku ruhande rw'ikipe ya APR iki gitutu cy'aba bagabo ba generali ba nyirayo nyine cyangwa se bayiba hafi uko bwije nuko bukeye, gishobora nacyo kuza gutuma kipe ya APR ikora iyo bwabaga ikareba ko yatwara iki gikombe. Birashoboka cyane. Iri no mu makipe ahabwa amahirwe kuko urebye mu myaka ibiri itambutse cyangwa se muri Sekafa ebyiri zitambutse zabereye n'ubundi mu gihugu cya Tanzania, imwe yabereye Zanzibar indi bera Dar es Salaam, ikipe ya APR yagarukiye ku mukino wa nyuma 2023 mu gihe kandi ubwo ngubwo muri 2000 itsindwa na Red Arrows ikipe yo hariya muri Zambia, mu gihe kandi muri 2025 ubwo Sekafa iheruka ikipe ya APR yatsindiwe ku mwanya wa gatatu. Muri uko gutsindirwa ku mwanya wa gatatu hari harimo ko yatsinzwe na Al Hilal itahukana umwanya wa kane. Urumva yari umufinaliste mu mwaka wabanje 2024 2025 ibi ya kane, urumva ko yasubiye inyuma ku rwego rwo hejuru. Ariko Taleb bakavuga bati oya ntacyo ni nka pre-season nta kibazo ntibabigira y'intuza. Ariko uyu munsi wa none Taleb baramubwira bati umaze kumenyera mu Rwanda mu karere warahamenyera amakipe mwarakinnye muri Sekafa ubushize, ubururu uyu mwaka turashaka ko igikombe natwe tukibona. Icyo gitutu aperiza kubikoreraho ndetse no kubira imbere y'abafana bayo niyo motivation mbona ishobora kuba yatuma igikombe nayiha amahirwe yo kuba yagitwara. So reka twumve rero umutoza Taleb ndetse na Nshimiyimana Yunusu ni kapiteni wa gatatu wa APR ndetse n'umutoza mukuru, hanyuma twumve icyo batangaje tugaruke nyuma yabo. Ibyo batuganirije nta kindi ni ugutwara igikombe, niyo ntego dufite kuko urumva ntabwo turijemo nk'aho tuje kwitegura, tuje kwitegura no gutwara igikombe. Ku bijyanye n'abakinnyi bashyashya ni abakinnyi beza, urumva basanzwe bakina umupira, ntabwo ari ubwa mbere baje gukina. Kwiyadaputa ni ibintu byoroshye, natwe urumva tuyibafashamo. Ikindi cyo nababwira abafana bo bagomba kuza ari benshi kuko tugomba gutsinda. Merci pour votre accueil et bienvenue à tout le monde. Ok, merci.
Donc, je répète, merci pour votre accueil, votre visite, et je suis à votre disposition pour répondre à vos questions, comme toujours. Donc, concernant la question de mon ami, ben, vous savez, cette coupe elle est organisée par notre président. Et le PRA, c'est une équipe qui a toujours un objectif de gagner. Nous, ça fait 2 semaines qu'on commence à s'entraîner, c'est pas suffisant, c'est vrai, parce qu'on a à peine 15 jours d'entraînement, 2 semaines, c'est pas suffisant pour entamer un tournoi international. Mais on est obligé de la jouer avec les moyens qu'on a. Donc on a essayé de préparer l'équipe physiquement, surtout avec l'intégration de nouveaux joueurs qui sont venus. Bon voilà, on n'est pas prêt à 100%, mais on va essayer avec nos moyens technico-tactiques de gérer la situation des 3 premiers matchs pour se qualifier, Inch'Allah, à la finale. Pourquoi pas, c'est notre objectif, c'est l'objectif de l'EPRA. Et tout le monde sait que l'APR, c'est un club qui ne se suffit pas de la figuration, plus que les trophées. Il y avait beaucoup de départs. Des joueurs qui étaient fin de contrat et des joueurs qui ont choisi de changer. Aliou, Mamadou et Lamine, il y avait la fin de contrat. Donc ils sont partis chercher autre club. Les autres joueurs, vu leur qualité, ils ont gagné le trophée. Bon, ils veulent changer le club par d'autres clubs pour gagner plus d'argent. Moi, je respecte les joueurs qui veulent changer, moi je les respecte. Je suis responsable de l'équipe, donc on était allé chercher des joueurs de haut niveau, internationaux. C'était mon exigence. On ne peut pas amener un joueur étranger et qui devra rester sur le banc de touche. Donc je suis allé chercher le gardien de la Mozambique, Zen, capitaine de TP Mozambique. Après, c'est le Traoré, international ivoirien, et le malien, c'est Amin. Donc, Amen. C'est 4 joueurs internationaux, c'est tout ce qu'on a cherché. Le reste, comme vous savez, moi j'avais 1 an ici, 1 an et demi en Rwanda. J'ai joué contre des clubs et tout en jouant, j'observe les joueurs adverses. Donc j'ai fait une liste des joueurs que je veux, qui viennent à l'APR, des jeunes joueurs rwandais, par exemple Jean-Pierre, Fidal. C'est de grands joueurs, de futurs grands joueurs de Rwanda, Inch'Allah. Donc avec qui on va travailler, chercher la progression pour qu'ils accèdent à un niveau international. Donc c'est des joueurs que moi j'ai vus avec Christian, parce que Christian c'est un produit pur de l'APR. Donc après le départ de Claude, on est allé chercher Christian qui est joueur de l'APR, qui a fait sa formation chez nous. Donc on est allé chercher Doromandi. Je n'ai pas voulu avec le comité chercher 10 joueurs étrangers, ce n'est pas notre objectif, ce n'est pas l'objectif de l'APR. L'APR, elle veut donner le maximum au Rwandais d'abord. Et là, lorsqu'on ne trouve pas la qualité du joueur, on cherche ailleurs. Donc voilà, c'est des joueurs internationaux. Et les joueurs qu'on a cherchés à Rwanda, c'est des futurs joueurs de l'équipe nationale team rwandaise. Voilà. Donc c'est des joueurs bien, mais qui demandent beaucoup de temps. Parce qu'ils sont venus à peine 1 semaine, ils ont commencé à s'entraîner avec nous. Donc il faut un peu de temps pour qu'ils s'intègrent sur le plan mental, sur le plan physique, sur le plan tactique et tout. Mais Inch'Allah, ça va marcher. Avec le travail qu'on fait, avec la PS, c'est la famille à l'intérieur. On est tous une famille, lui il peut dire ce que je dis devant mon jour. On cherche toujours à avoir cette famille, cette relation interne. Et tout le monde sait, comme j'ai dit, et je dis toujours à mes joueurs, le fait de porter le maillot de la PR, c'est un honneur. Mais de défendre avec tous les moyens que tu as, c'est un devoir. Donc, lorsque tu es vers la PR, tu dois t'attendre à ce qu'attendent nos responsables et ce que attendent nos fans. Donc il faut donner le maximum et pas de place à ceux qui viennent. Zozo wa APR ndetse na Yunus akaba bose bo kwa Abuba Sibomana bavuga amagambo make. Bose bavuga make cyane. Amagambo abaze kabisa. Bakurikije sekuru ariko. Sekuru witwa Kanyangara. Bahari i Butare abantu baramuzi ingoma. Ntabwo wamumenya.
utari mu majyepfo ariko nta bavuga amagambo make cyane amagambo abaze n'abasore nyine mu ntuzo yabo bagira discipline rwose mu mivugire yabo mu biki byose agusubiza icyo umubajije gusa ntabwo ajya hirya ngo ajye kugira profondeur wa mugani wa mabombe so ubwo rero nuko nguko ni Yonos Nshimiyimana aravuga ati byanze bikunze twebwe irushanwa tugomba kuritwara rigomba gusigara hano mu Rwanda abakinnyi bashya nabo bakomojeho ati n'abakinnyi beza bari basanzwe bakina bari bafite icyo nakwita competition ubwo rero rwose ntimugire ikibazo cyangwa se impungenge muzabona nabo bari ku rwego rwiza cyane. Gor Mahia nayo yakoraga imyitozo kuri stade birumvikana ku kibuga cya Stade Amahoro birumvikana nabo bariteguye. Reka twumve umutozo wabo Charles Akono ndetse na kapiteni Sylvestre Owino icyo batangaje ubundi nabo tugaruke nyuma yabo. This is my personal first time ever. Gor Mahia as a big team has been here before. We are believing our preparation. It's a little bit challenging preparing for pre-season and at the same time trying to do well in such tournaments, a big tournament. We are aware of the importance of this tournament, and we will showcase our talent tomorrow. We will try and do well, do our best to not necessarily to talk about winning, but we want to perform better. There are certain areas that we are looking at and we need to improve. I believe that once we do that, there's a bigger chance for us to win. The opponent is said that they've been around for quite some time. They've started training earlier than us, but that is no excuse because when we played, we saw the importance of the things we have to do, the certain areas we have to improve, and that means that tomorrow and today we've had 2 days ago we had good training session. We've discussed, we've gone through with the mistakes we made in our previous match, and we hope to improve tomorrow. We are not too worried about anything, but we've taken this match very, very serious because it is important for our fans also to know. And it's also to have a good start, not just for tomorrow, but of course the preparation, the idea of what we want to do in the Champions League. These are things that can improve us. It can make us a better team, a better side, and so we are really looking forward to tomorrow's match. Certain that in tomorrow's match we will improve. We know where we lack. In our last match we played, we've seen also the opponent tomorrow. We've seen how they play, and so it gives us a fair idea of how they operate. We will try and function very well in certain areas of the game, and I believe that once we do that, there will be a lot of chances for us. We are not looking at the total control of the game, but because of where we are now, this is our second week, and it means that the freshness in which we expect from these boys will not be there, and so we will take it gradually. We are also very patient with them. We've got to be patient with them, but we believe tomorrow will be an improved game from us. We will tactically will be better than we were against Ryan Sports, and that'll be it. But I won't be able to tell you what we're going to do. Thank you. Good evening to everyone. I think just as the coach mentioned, this is our second week of training, and us playing Ryan Sports the other week, I think it was a good preparation towards the commencement of this tournament. And in the game, I think there are a lot of positives, being that we had trained only for a week. But I think the boys have picked up well, and we are hoping for a good outing tomorrow. Time for media now. This is my first press conference since I was appointed the new Gor Mahia FC captain. I think there's a really big shoe, to fill, because considering the previous captain has won a lot of trophies in the club. So this is a good challenge for me as well. Still young, promising. So I think we're gonna start with this tournament. We are starting tomorrow, so we are looking forward to clinching the trophy, so that we get on the road.
umutoza wa Gor Mahia ati mu mukino duheruka gukina twabonye ibyo twaburaga kandi turimo turagerageza kubikosora ati atari no kuri uyu mukino gusa ati kwa ko turi kwitegura CAF Champions League ati ni nayo mpamvu irushanwa twarifashe mu buryo buri serious bose bumva ko bagaruka ku mukino wa Rayon Sport ko wabafashije kuko nyine nibwo bagitangira imyitozo birumvikana iyo uhise uhura na match byanze bikunze ibyo ubona birakwafekta ni nabyo rero yagarukagaho cyane avuga nti rero ikiriho kuri uyu mutoza wa Gor Mahia no gukomeza gushakisha nyine akanareba ese effectif ufite filosofi yanjye abakinnyi baraza kuyumva tuyigendanemo ku buryo mu mikino nyafurika twazagera aho tugera ubu niwe target akenshi ahanini abafite avuga ati irambere pre-season nziza so ubwo nibyo kuri iyi mikino indi zaba ku munsi w'ejo tsayigaruka ahubwo turebe ku biciro byo kwinjira ni 2,000 ubwo iyi mikino yo ku munsi w'ejo Singida na equipe ya kwinjira ku munsi w'ejo ni 2,500 kuri Kigali Pele Stadium ejo kuri Kigali Pele Stadium Simba nayo izamanuka ku kibuga saa 12 z'umugoroba ikipe ya Taska yahageze yobowe ngira ngo niyo kipe yonyine yari isigaye itarahagera Julien Mete wamubonye wanyuze muri Rayon Sport ibintu bya Rayon Sport nayo yaravuze ngo amafaranga ye bayabara bayagereka ku yandi ari amafaranga ngo bamurimo tayari ikipe ya Vipers yamaze guterekamo Garde Republicaine ntabwo ari kusya niba kubwira ngo wahoze ari meya ntajya buri kote Farouk Mia tayari ku furongo y'umuriro Sekafira avuga ati Farouk Mia send in a thunder free kick to beat Ribani Saidi. Vipers take lead. Ngo ni kufura y'inkuba y'umurabyo. Farouk Mia ni mzee ariko abaterekamo bana. So ubwo rero bageze reka tujya mu makarebe mu kire confiance yongereye amasezerano muri Marine. Yabuze ikipe ntago yayibuze ndaguha bwino ngiye mfite ayiragifite amasezerano y'Intare ko nejo bundi yari mu myitozo mu Ntare nanjye